ndagusuje kandi mwifurije kugira ibihe byiza none turi ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu iyi ni c mctv rwanda citizen media center tv ni umwanya w'amakuru amakuru yacu araza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira e mu makumyabiri na gatatu yahaye abaturage imfashanyo ni muri repubulika iharanira ya kongo ni mu gihe cyo kandi kuri uyu wa kane itariki ya mirongo itatu n'imwe Kanama nama umuryango w'afurika yunze ubumwe wahagaritse igihugu cya gabo mu bunyamuryango w'inyuma y'umunsi umwe abasirikare bahereitse perezida Bongo byose turaza kubikubwira ku buryo burambuye kimwe n'andi makuru yose tutakubwiye turaza kuyakubwira ku buryo burambuye turaza kuba turi kumwe n'uruganda rw'isaro ni uruganda rukora akawunga keza akawunga gaseye neza akawunga gashobora gutuma ugira imbaraga mu mubiri wawe dore ko kamaze no guhabwa icyemezo cy'ubuziranenge n'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge rwanda Standard Board niba wifuza kurangura gutanga komande ushobora kubahamagara kuri nimero zeru karindwi umunani umunani gatandatu gatanu cumi na kane gatandatu umunani kimwe n'uko ushobora kubasanga mu karere ka rundi ni mu murenge wa kisar ikaze ku buryo burambuye amakuru yacu tugiye guhera muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ku nkuru igira iti umutwe witwaje intwaro wa emu makumyabiri na gatatu washyikirije ivuriro muri gurupe yo muri gurupe omayajomba teritwari ya rucuru muri kongo imfashanyo yiganjemo ibiryamirwa matera n'amashuka bigenewe abaturage bivurizayo ni igikorwa cyayobowe n'abayobozi batandukanye b'uyu mutwe ku rwego rwa gisirikare barimo koroneli muri mirindi Colonel julian mahano ndetse n'umuvugizi wawo wow, wawo ku izina rya ja, meja cyangwa se wiringoma kuri uyu wa kane tarikiya mirongo itatu n'imwe kanama bibiri na makumyabiri na gatatu wiringoma yayoboye iki gikorwa yasobanuye ya abaturage ko leta yabatereranye ariko emu makumyabiri na gatatu ibitaho yagize ati none ni kuwa mirongo itatu n'imwe kanama bibiri na makumyabiri na gatatu kongo ifite ikibazo ndetse gikomeye cyane umunyekongo ntazi icyo yakora kubera iki dufite ubuyobozi bubi ku bwicanyi bwakorewe abigaragambya ati ni muzi ibyabereye igoma ejo ati kongo ntabwo iri kubitaho atari ko twebwe icyo dushyize imbere ni umuturage twebwe ntabwo turwanya leta ya congo ntabwo turi abanza ibayo atariko nanone ntabwo twabona ikora abaturage ibi byose ngo tubirebere ni nayo mpamvu rimwe na rimwe muzumva tutayishyigikiye uyu mugabo yakomeje agira ati ibibera muri ituri leta ya congo ntishoboye kurinda abaturage aho e mu makumyabiri na gatatu igenzura muri abagabo bo kubihamya muryamo uko mu bishaka mukagenda ijoro n'amanwa mu mutekano ariko abagenzurwa na leta barashimutwa bariba abasambanyi bakabasambanya baka ku ngufu barica ariko twebwe emu makumyabiri na gatatu duharika ubw'abaturage abaturage bakwiye kumenya ko umwanzu ukomeye wa emu makumyabiri na gatatu ari abanyepolitike ba kongo koroneli mirindi yasabye abaturage bo muri jomba kujya bivuriza mu mavuriro arimo arimo iryo arimo iryo muri ako gace byananiranye bakoherezwa muri bunagana nabwo byakwanga bakajyanwa mu bitaro bya rucuru bitanga ubuvuzi bwisumbuyeho yaba yababujije kurwarira mu rugo yagize ati ubutumwa twaha abantu bacu bari mu bice bitugenzura mu gihe hari ikibazo hano hari abaganga ati rwose mukomeze muzatumenyeshe ibibazo byanyu dushake uburyo tubikemura niho akagira urinda apfira mu rugo atagiye mu bitaro niho akagira upfa akoresha imiti ya gakondo indwara zose tuzijyane ku bitaro kubyarira mu rugo ntabwo tubyemera ubuyobozi bwa emu makumyabiri na gatatu buravuga ko kubera ko ubutegetsi bwa kongo bwananiwe inshingano bufite ku baturage bukwiye kuvaho hakajyaho ubushoboye ibi kandi emu makumyabiri na gatatu irabivuga mu gihe hateganyijwe amatora y'umukuru w'igihugu muri iki gihugu n'ubundi cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu kuboza uyu mwaka emu makumyabiri na gatatu yagiye ikunda kugaragaza kenshi cyane ko iri kumwe n'abaturage by'umwihariko mu bice bya Kivu y’amajyaruguru higanjemo ibice yafashe abaturage bo muri ibi bice bakunze kubwira itangazamakuru ko M23 na kuribo nta ko ahubwo leta ya kongo itabitaho ibintu bimwe na bimwe abanyepolitike benshi byumwarikabakorera inzego za leta bakomeza kunenga M23 ko ishukisha abaturage utuno twa hato na hato nyamaze ngo ikaba ibarasa mu buryo batabiza emu makumyabiri na gatatu ikunze kugaruka ku kuba fides ari icyo kibazo ku baturage ndetse by'umwihariko ikoresha ingero zitandukanye nk'aho mu bice bimwe na bimwe bigenzurwa na leta ya kongo hakomeza kugenda haba minambara guhohoterwa ndetse n'ibindi bitandukanye aho byazanye wazarendo cyangwa se aho wazarendo yaziye nk'imitwe yitwaje intwaro ya yashyizweho kujirango irwanye em makumyabiri na ishyizweho na leta ya kongo byasubiye rudubi aho abaturage bagiye basambanwa ubujura ndetse n'ibindi bikorwa by'urugomo bitandukanye ibi ntu abaturage bo muri kivo y'amajyaruguru bavuga ko bibajujubije gusa kuri em makumyabiri na gatatu kuri bo babona perezida fregisi antoane cisekedi cirombo adakwiye kwiyamamariza kuyobora repubulika iharanira demokarasi ya congo n'ubwo ibi byose yabivuze ariko mu minsi ishize nibwo perezida furekisi antoine Chisekedi yemejwe bidasubirwaho nk'umuntu uziyamamariza repubulika iharanira demokarasi ya kongo uyu akaba yaremejwe n'ishyaka rye ariyamamariza gutorwa manda yiwe ya kabiri dore ko iya mbere izaba irangiye nyuma y'imyaka itanu dore ko yayoboye kuva muri bibiri na cumi n'umunani amakuru yacereka tuyasoreze muri gabo aho kuri tariki ya mirongo itatu n'imwe kanama umuryango wa afurika y'unzu ubumwe bwahagaritse igihugu cya gabo mu banyamuryango nyuma y'umunsi umwe abasirikare bahiritse perezida aribongo irihirikwa ry'ubutegetsi ryarangije ingoma y'umuryango wa bongo umaze imyaka hafi mirongo itandatu ku butegetsi kandi rizana urundi rujijo mu karere kugarijwe n'ihirika ry'ubutegetsi rya hato na hato perezida wa nigeria bora tinubu yise icyorezo kuri otokaratike kimwe n'abandi basirikare bahiritse ubutegetsi muri kari ya karere abayobozi b'ingabo muri gabo barashaka gushimangira ubutegetsi umuryango mpuzamahanga urimo kubyamagana nk'uko iyi nkuru dukesha bwiza akadom com ibivuga kuri uyu wa mbere utaha itariki ya kane nzeri bibiri na makumyabiri na gatatu biteganyijwe ko general boris origi ngwema wayoboye ihirika ry'ubutegetsi akaba n'uwahoze ari umuyobozi w'umutwe ushinzwe kurinda perezida agomba kurahirira kuba perezida perezida tinubu uyoboye umuryango wa ecowas yagize ati ubwoba bwanjye bwemejwe muri gabo ko kwiganana bizatangira gukora ikintu nk'iki kugeza bihagaritswe akanama gashinzwe amahoro n'umutekano k'umuryango Afurika yunze ubumwe kateye intambwe ya mbere ku wa kane gahagarika gabo mu bikorwa byose byako no mu nzego z'umuryango kugeza igihe itegeko nshinga rizasubirizwaho umuryango w'ibihugu bya afurika yo hagati gabo ibarizwamo nawo wamaganye ihirikwa ry'ubutegetsi mu itangazo ryawo uvuga ko wateguye inama n'abayobozi b'ibihugu biwugize kugira ngo barebe icyakorwa ba nyuma y'ibi byose iyi ni CMC TV rwanda Citizen media sentative nge ne jambo zikaba yisengaho amakuru yacu tuba turi kumwe n'uruganda rw'isaro nk'uko bisanzwe uruganda rw'isaro ni uruganda rukora akawunga keza kawunga gaseye neza aka kawunga gashobora no gutuma ugira imbaraga mu mubiri wawe kuko kamaze n'ughabw'icyemezo cy'ubuziranenge ni n'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge rwanda standard Board ntigakwiye kubura ku mafunguro yawe ya, ya buri munsi niba wifuza kukarangura aho gutanga komande ushobora kubahamagara kuri nimero zeru karindwi umunani umunani gatandatu gatanu cumi na kane gatandatu umunani kimwe nuko ushobora kuhasanga mu karere ka rurindo ni mu murenge wa Ndagushimiye cyane kubera ko ubana natwe mwibutsa ko ugomba gukora sabusurayibe kugira ngo ujye ubana natwe umunsi ku munsi ndagushimiye